Mahaye ikaze abakurikira igihe abasoma inkuru ku gihe abakurikira social media za igihe nitwa Peacemaker Punditi tugiye kuganira n'abanyabigwi mu muziki wa gospel n'abahanzikazi mwakuze mukunda n'uwo mugikunda bagize uruhare cyane kugira ngo abanyarwanda bongere bumve ijambo ry'Imana n'agakiza ni the sisters ariko kuri buri umwe bafite izina ryabo nubwo bagiye bahurira hamwe muri groupe cyangwa se baraza kudusobanura n'aba legend turahera kuri Gabi Kamanzi tugwaye ikazi kugihe murakoze cyane yego turakira tonze murakoze cyane umwe wa diverse ni gute bahikaze umuntu maranata mwami Yesu naze kiriza ndasubira gute mwami Yesu naze maranata mwami Yesu naze mwami Yesu naze maranata ah cyane Je suis sister Aline Gahongayire ni bishop ntago kiri bishop afite amavuta afite amakuru tugwaye ikazi yego tujye kuganira rero kuri album bafite ni album ya Tonzi ni album yitwa Respect ndirimbo ziri kuri Respect ikaba ari album ya 8 ya 9 ugiye kumurikira abanyarwanda ku itariki 31 z'ukwezi kwa gatatu muri Crown Conference Hall ni hano Nyarutarama muri hotel iri Nyarutarama nayo twayiciyeho nabonye ari sawa cyane twinjire muri album yawe kuki wongeye guriza hamwe the sisters urakoze nuko ari igihe cy'Imana ya ni igihe cy'Imana kongera kuduhuza n'ubundi tuba duhari turi kumwe ariko buri wese ari muri activités ze Gabi ari muri ministry ya Line ndetse na fani tabashe kuboneka kubera impamvu z'akazi ariko nuko nyine respect igihe cyabaye usanga twese duhari duhari kandi ntabwo nakora igikorwa ntari kumwe n'abasisters banjye babaye bahari kuko n'ubundi tugashyigikirana no mu bindi bikorwa ubwo rero kuba respect ibaye Gabi ari mu Rwanda ari na hari fani nanjye ntacyo ari kutubuza guhura nanone ati ntacyari kutubuza guhura ari biroroshye cyane kongera kwicarana na Tonzi kongera kwicarana na Gabi we murahorana kenshi ariko none mukongera kwibona ni mwe banyarwanda kaza bafuta nk'icyitegezo muri gospel mu bihe byashize n'ubu ngo byari byoroshye kongera guhura gaz time is the best iyo cyose igihe cy'Imana ni cyiza ariko nubwo tuticarana kandi twicaye gutya ariko turabizi ko we are the sisters yego maybe ntabwo mwatubona kuri stage ariko ntawagize ibyago ngo ntatabara undi cyangwa se ibirori twari the sisters kuko cyane cyane ntabwo Imana yaduhamagariye gukora hamwe ariko Imana yaduhamagariye kugira ngo tube abavandimwe muri Kristo rero nubwo tutajyaga kuri stage hamwe buri wese yabaga ari gukora mwarabonye Gabi yarakoraga Fani yarakoraga Tonzi yarakoraga rero kuko twongeye guhurira hamwe twe tubyita iki n'ubundi niko twahamagarwa yuko mu gihe gikwiriye tuzaduhura ariko buri wese turi inyenyeri kandi mu nyenyeri nta n'imigirire so rero kuba twicaranye Imana yemeye ko izo nyenyeri zegerana kugira ngo zigire icyo gisanga mu gihe gisagara turi inyenyeri Gabi imyaka 10 mutari abanyarwanda batabona mwese amwisobanura gute nkuko mugenzi wanjye andi nabivuze buri umwe yabaga ari mu bindi ku giti cye yego mu by'ukuri ntacyo byari bidutwaye kuko buri muntu aho yari ari yarakoraga ahubwo nkuko Tonzi yongeye kubivuga ni igihe cy'Imana yego ni gute Tonzi yatwegere tubiganiraho dusanga twese turi available twese turahari kandi icyo gihe mbere buri umwe yabaga ahuze iyo occasion nta ndwe yabonetse cyane kuko twese twabaga turi mu bindi yego iyo rero buri umwe ari mu bindi bye ntibyoroshye kugira ngo muhuze ariko igihe cy'Imana iyo kigeze muhita muhuza kandi ubu dufite umunezero mwinshi ntituzi n'ukuntu twabisobanura yego to ni wowe ufashe initiative yo kubahuza cyangwa narimwe cyangwa ni Gabi idea yaturutse kuri Aline hari muri 2008 yego ya nari nakoze konseri Aline nibo twahuye nyuma araza arambwira ati nanjye ndi sister hari yari waruvuye mu mahanga South Africa yaje afite ibikabyo n'igikapu cye baracyabigira araza twahuye yutse shop aho nakoraga aranyibwira nyine turahura nk'aba sisters ariko yari naramufa kubabona ari babiri Gabi na Tonzi bara baro mu modo banje
muri gospel wi no mu buzima busanzwe urumva muri monde yacu aho n'ari Christ was in temple Gabi yari umustari cyane urabyumva nawe none ngajya mvuga mana uko kunzaririmba nka Gabi noneho ku ishuri ko nagiye kwiga kuri amase tonzi afite igihari nini niremere n'ubu bari abantu n'ubu ndacyabubaha n'abarespita ariko kuba narakoranye n'abantu nyine ubaha nk'icyitegererezo nuko nguko nagiye nyine mfite ubwoba nyine ngerageza kwishyiraho ibikabyo byinshi n'ibikapu byose nazanye kugira ngo abashe kwemera awiya ya ubwo ransanga namwishimiye cyane aturibwira nambwira kwize kuri passe ambwira ati hari n'abandi ba sisters ndi gutegura igitaramo nifuza ko mwese abasoliste twamwafasha nuko rero twatangiye nshimira Aline cyane ko Imana yabimunyujijemo kujya Gabi ntabwo twe tuziranye cyane ko twarabonanaga fani gutyo ariko duhuye muri the sisters tujye gufasha Aline muri konseri yarafite muri 2008 niho noneho kwa connecte cyane umva kuri mezo de jeune kimusagara ni wo twakoraga repetition muri bane turi bane twari batanu muri batanu ni ndovuyemo havuyemo kuri yitwa queen nabwo yavuyemo nawe ni gihe cy'Imana ni gihe kibona n'azagaruka azagaruka Imana izamugarura ya tutukura gutyo noneho konseri ibaye Imana ishobora byose natwe kwaba turi mu repetition tukumva we are the sisters nyine tukumva biraryoshye konseri ari nigenda neza cyane noneho abantu baradukunda konseri ntirangiye invitation biraje batari fespade muzaze kumujye gukurimba bashaka baba kobwa batanu ya hehe yari ku mahoro stade amahoro yari fespade yari nini cyane hano mu Rwanda so kuko byari bikurikiranye na konsere yari ne nyuma gato kandi mwaratwe umudamu witwa Jackie umudamu wa Minani nyakugendera misukira mu mahoro niwe wavuze ati umva nahise mvuga ni muri 5 queens uko tujya kurimba muri fespade baduhamagara nka 5 queens fespade irangiye turatubonye invitation turagiye tubonetse turi batatu bati uyu munsi haje 3 queens atariko izindi tuzabuze tukajya kuririmba handi bati uyu munsi haje 2-3 zabuze mva rero turavuga rero ntago twahamama ni dikiriza reka we are the sisters aho tuzajya tujya turi the sisters kandi we are the sisters forever yako ko Imana yabyemeye ya 2008 Gabi byari byoroshye kuba mwakorana muri batanu mwakavamo bane bikarangira none umwese umwe ku giti cye so kuvuga ngo buri muntu ku giti cye byari bihari n'ubundi mwakoranaga n'imishinga ku bandi yego buri muntu yaje muri the sisters afite projet azanye ibuye rye ku bumwe n'urukundo n'ikimana yadushakaga ariko buri muntu ku giti cye yarakoraga ntago umva abantu iyo batamenyeranye bitwara igihe ariko twebwe rwose nta nubwo byatinze kuko yakubwiye twahuye rimwe mu ma repetition turahuza mu majwi mu bitekerezo kandi akenshi abantu iyo bakora imana bafite intego imwe yo kuvuga ngo Imana ihabwe icyubahiro uko bimeze kose bigenda neza yego nubwo wenda navuga ko nubwo wenda ukomeje kuvuga iyo gap y'imyaka ingahe ariko ntacyo rwose byahindutse kuko igihe twongeye guhura dusanga aho twagarukiye twakomereje izo mbaraga mwana ufite ari ntabwo hacitsemo intege muri gospel buri muntu agiye kuri projet zake ngo kandi umva mwana twigaga ukatumira mwese icyarimwe yego en français s'il vous plaît. Donc nabo imbaraga zigize zishira cyane niko nakubwiye reka nkubwire kunzi nabandi bose babyumvire. Yego. Yo ndebye ubujye de sisters yo duhuye tumera nk'abantu bakomerezaho twari tugeze hari ibintu bitatu mbonamo ikintu cy'ambere kirimo nuko hari mu kubahana gatya. Kubahana. Sibyo? Kandi buri wese imbaraga afite arazikoresha. Sibyo dufite ukuntu imbaraga za Gabi imbaraga twese tuzi ukuntu tumeze yego so iyo gape rero Imana yaradufashije ahantu za nyenyeri zari ziri mu kirere nta mwijima wigize uba kuko nubwo tutakoze nka the sisters ariko ntabwo wabuze indirimbo ya Fani ntiwabuze ya Gabi ntiwabuze yatonze yarine ntiyabuze yanjye mu kuvuga ngo n'igihe cyose nabaga nakoze indirimbo wajyaga kubona ukabona ka message sister courage so the sisters rero it's not only by singing ahubwo the sisters ni rwa rukundo no gushyigikirana rero noneho twongeye guhurira hamwe rero urabyumva nyine hari ibintu bigiye guturika ariko n'ubundi twaraturitse muri kumwe n'utse dusitora mutakundaga kuba mutabura
urumva akantu gato akantu gato akantu gato ntago kajya kabura akantu gato akantu gato n'ahantu kari hagati yacu hanyuma nyine nyuma imbere yo kuririmba nyine tubanza kumenya se sindu zatudode urumva rero wiyabise sisters turashimira Kristo waduhurije hamwe kuko yarazi ko hari icyo azadukoresha kiri modern music Gabi ari kintu ushimiye kwa mwa kongye mugahura none umukaba muri mu bikorwa bihuriyeho ikintu kishimisha kongera guhura na the sisters niko mbere na mbere twari dukumburanye twari dukumbiye gukorana hanyuma guhuza na buri muntu kongera tukumva bwa wa munezero wo gukorana umurimo w'Imana yego ubari icyo kintu kishimishije ikindi kongera gukorera mu bumwe yewe nasobanukiye ko ubumwe ari ikintu cya ngombwa cyane ku barimbyi ba gospel bijya bigaragara rimwe na rimwe yuko abarimbyi ba gospel akenshi buri muntu akora ku giti cye ariko iyo bishyize hamwe bagakorera hamwe hari ikintu kindi kiyongera na message y'ubumwe irakomeye cyane ni kimwe mu bya ni kimwe ibintu byashimishije cyane kugukongera guhura na Daddy Sisters kuko turi bamwe tuvuga rumwe turi abakristo twese dukora umurimo w'Imana ntidutandukanye noneho iyo izo mbaraga zihuye zikishyira hamwe ni ukuri ahari ubumwe buri gihe Yesu arakora kandi akora ibintu bikomeye ari wagize initiative ya Afurika y'Epfo wegera utonzi uravuga ati twakorana tukihuza abantu batabimenye ubwo niki cyatumye mutandukana ubundi koze immediate koze ni yari iyi gutandukana mushaka kuvuga n'iki kuba tutaronye kubona mu bikorwa nk'uko tugiye kubona projet zihuriye wapana gukora aside no gusaba reka wenda ndi qualify ntabwo turi abacu twigenda ugiye gukoresha biriya yego abacu twigenda igihe cy'Imana nicyo kitubera kiza kurusha yego Imana yemeye yuko uyu munsi asohoka Respect album ya Tonzi after 10 years akaba aribwo Imana yongera kumwishyura ko the sisters has to be together nuko nubaha igihe cy'Imana ariko nyine nk'uko wari ubivuze nyine muri media nyine bavuga ibyo bashaka ariko twe turi kubabwira ukuri kwa nyako umugambi w'Imana umugambi w'Imana ntabwo urwanywa umugambi w'Imana hari byinshi icyo dupfa nuko icyo yaduhamagaye yaratwizeye kandi icyo yaduhamagaye turo turagikora nkuko nabikubwiye uyu munsi yo hagati yacu nta uri nkorakora bidutera impungenge ariko buri wese mu nguni yakora tuba twumva cyacyubahiro cy'Imana ari cyo twahamagaye kuzamura kizamuka niyo Respect duha Imana iteka ryose rero wenda utaratubonye nothing nta na kimwe twubakaga ubuzima bwacu kandi aho tugeze turashimira Imana twigire kuri album wakire gute ko tundagiye gushyira hanze Respect nabyakiriye neza cyane ni kubera ko nyine she's my sister yego iyo uwe cyangwa undi muntu ageze ku kintu cyiza achievement ikomeye ye bigomba kumushimisha yego tuzi by'umwihariko ya album ya cyenda byarashimishije cyane kubona ko aho agejeje Imana iri kumwe nawe kandi Imana ikamuha gukora ikintu gikomeye noneho kumva ko nange ndi part of this byarashimishije cyane ukuri ndanezerewe kandi Tonzi bifuje izindi album nyinshi kandi Imana izamfashe nzahora impari kugira ngo ngushyigikire hamwe na Yesu hariho indirimbo wakunze imwe kurusha izindi ni Respect tugiye kuyifatanya tugiye kuririmba ariko nkahita ngaruka hano kubera iki bivuge iyo umuntu akoze indirimbo yego sha burya dufite urugendo twatangiye mikoro zicuramye tutazikirimbira kuri mikoro abandi twatangiye tunzi bamuzamura ku gataburete kugira ngo abantu bamubone ari umwana noneho aha hantu umuntu abageze si uko tutaba twarahuye n'ibintu byinshi bigiye bitugora bica intege ariko kuba tugihagaze ukabona noneho bya bintu ushaka guhesha abantu umugisha ntago bari respondinga neza yego birababaza
Ese ni gute kubera iki indirimbo yujuje miliyoni ibigitangaza ahubwo kubituje miliyoni byakagombye kubigitangaza. Yes. Uyu munsi kubera iki nyine ndabizi sibyo kose Imana igenda itanga umugisha ntabwo dukura nk'isabo ni dukura neza nyine sibyo. Ariko rero birababaje kubona indirimbo nka respect ni indirimbo yakagombye kuba representing igihugu. Igihugu. Okay? Kuko ni indirimbo ifite amashusho meza, ni indirimbo ikoze neza, ni indirimbo irimo imbaraga ariko wajya kureba ukabona umuntu ntashobora guklika kuri like ntashobora guklika comment ntashobora guklika kuri follow ukibaza iyo virus kuki dashobora kugenda nk'ukuntu nyine nyakatsi yagiye noneho uyo ndirimbo wayohereza bakakubwira ngo mani ngo kugira ngo gaceho nyine ngo uratanga giti ese je sais pas nzabibaza promoter pourquoi parce que pourquoi vous mangez nuko twebwe turi ya mashami sibyo ariko se niba ugiye guca ishami nkatonzi ngagabi harine nkanje nkafani urareba ugasanga umwana nka peace wuzi yanari bwambukije aracaye so nkumva rero mbere yuko wenda muri respect mwirebe muyisangize n'abandi ariko mwikundishe n'abandi reba kandi reka ngo urugero kumva yego ubu ngubu ndi siri kuzindirimbo zasohotse muri Nigeria ariko izasohotse mu Rwanda sinzi kuziza none se oya mbwira izasohotse mu Rwanda zose ndaziza nese kubera iki muri top 10 utarashyiramo respect ntabwo muri gukora top 10 uruka kera ahubwo mubaze hari ahubwo ari mubaze hari kimwe muradukunda ahubwo mubitwereke mubitwereke ahubwo ubundi ugarura top 10 ngenge ugarura top 10 ariko nyine kubikora hahandi uvuga nta kindi abantu murebe respect abantu bayirebe bayise iyi ndirimbo muraza namwe murajajinga ntabwo ari ukuvuga ngo iki ndi umwartiste n'umwartiste kugitike fanini we noneho let's charge yes ni iyihe ndirimbo muri iki gihugu muri iki gihe ibe muri seke ibe muri gospel irenze respect nago ari uko ari hano ntabwo ari uko utonze ari hano ariko umuntu nakora neza tujye tumushimira akiriho sibyo tumukunda ariho we share we I don't know ariko nyine ngaho muyirebe nyine karakanyuzemo arine arine wenda mwungaje turabanza tunashimire n'abakunzi bacu badukunda ariko wenda turebwa no muri rusange mu muziki nyarwanda n'ukuri dukwiye gushyigikirana kubera yuko dushyira ingufu cyane mu banyamahanga ariko nitwe tubana umunsi ku munsi kubera yuko industry yarakuze cyane yego sinumva impamvu wasanga industry yacu yaragutse muri sector zose zitandukanye ariko n'umuziki wacu nk'abanyarwanda dukwiye kukunda ikindi cyambere twe turi no muri gospel yego gospel mu Rwanda abantu bakijijwe harya nimero ni kangahe percentage abantu bakijijwe mu Rwanda bari hejuru ya 90% 90% benshi n'abakristo njye bijya bintangaza iyo umuntu ngo yujuje ngo sare ko n'abantu bavuze ngo ni gitanga ahubwo abakristo babyiniraye ahubwo bakirikaye kuko umuntu akubita hari igishego kikagira miliyoni wakubita inkuru nziza hariya ibihumbi cumi nabyo bikaba nkunganije ya tugerageze tudunke twisuzume ese wa mugani mureke tuganire ubwo bukristo buri hehe niba tutabibonera mu bintu bifatika birimo ijambo wapima imana ryubaka abantu ukabona ariho abantu ibihumbi bibiri hari respect ni indirimbo y'ubutumwa bw'imana kandi abanyarwanda n'abakristo benshi ntabwo bashaka kuyumva noneho tugiye kuri indirimbo ntari buvuge nk'izina ugasanga abantu bose bashaka kuri mukuhi yego hari ubwo impamvu ni iyi ntekereza ko ufite nyine na shitani abashyizemo akarumbo abashyizemo ibirungo bye kubera ko sinibaza uburyo ufite hari ubwo twigeze gukora igitaramo turavuga ngo indirimbo turirimba ni umuti yego kuko tujya tubona ubuhamya ugiye gukora abantu bakize nari ngiye kwiyahura numva uko bimeze kose yesu arankunda humura yesu arabizi usanga umuntu amahoro ndanyuzwe arankunda ariko ugasanga nyine nk'uko kose uyu munsi ndatekereza ko kino kiganiro kirenteresa abantu bakeya kubera yuko nyine Unity is power. Ariko ubu biyonza ngende kubana na Gabi. Hahiye. Sinibaze rero ntekereza ubuzima bwari guhagarara. Ariko twakagombye kurebesha irindi jisho. Nta nubwo ari abakristo gusa nk'abanyarwanda. Tukajya muri winning team, tukajya muri position yo kubaka. Nita mbivugira ko turimo turaselebretinga igihugu cyacu imyaka 33 tumaze twiyubatse maze twibuka Jenoside yakorewe Abatutsi ibyo byose
numva ko twakagombye gusigasira ibyo twagezeho kugira ngo tubashe kubaka indi myaka 30. So bibe ku ruhare rwa art abahanzi kuririmba n'ibiki byose. Ni mureke ariko nyine tujye muri position nyine igaragara nk'icyo igihugu n'ikindi igihugu cyacu cyaduhaye byose. None ubu tunafite na ministeri dufite mu nshingano Ministry of Youth and Art. So ni igihe cyacu natwe nk'abanyarwanda abahanzi kugira ngo dukorane n'inzego zose umuhanzi w'umunyarwanda abashe kujya bano bantu baza ku ruhare baza mu Rwanda nuko ntacyo baturusha ahubwo bamwe mwebwe murusha n'impano abenshi ahubwo nuko badafite za facilities mbabarira Gabi umuhaye stage wamuhaye ikintu cyose ijwi rye ni herita na Grammy yabase yayizana ariko dukore ibyo bintu byose kugira ngo kuba ku munyarwanda umuramyi ariko ubakitse no mu nzego zose ya yego thank you arine kuri izinga ubwo twagiye kuri respect kimbakano gato kujya dukumuza abantu bigiye kuri ka respect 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 I salute respect you oh my god you deserve much respect yo. Respect, respect, I salute you, respect you. Oh, Lord, my God, oh, you deserve much respect, yo. Aye, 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 aye. Kandi Gabi, agaba, yonere mwenye ya kuhonde. Eh, Gabi, ya, ya, urono kwa ya mchini, ya. Gabi, Gabi, Gabi. Mwurusha kwiri limba. Ntabwo turi muri competition ariko Gabi akunda kubyina akunda na basket n'umugore baranakina ari bukene baratsinda pati ariko maze kuririmba ntimushyireme instrumental y'indi ndirimbo oya none nawe njye nkunda kurimba mu biganiro ntabwo bibaho kubera ko ari igikore kigo waririmbye gutyo ukahita abantu bashyizemo ariko kumwembe respect kugiye ntabwo bibaho muri professional murabizi umuntu akavuga ati hari ibi ni ibiki biri kuba muri bakuru mu muziki harimo harakorwa iki kugira ngo tuzabone abandi bahanzi kazi mu myaka 40 iri imbere bameze nka Gabi one step ya mbere ko tutaracika intege no kugira ngo tugire icyo dukomeza hagira abaturage hari inkoni nyinshi twakubiswe hari amakosa menshi twakoze hari ibintu nyine twakoze ariko uyu munsi undi muntu iyo nkoni yayivuga uri kutureba nuzasoma inkuru niyo Grammy tubona ahangaha nubwo turi smart ariko twambariye ku nkuvu ariko ntabwo twemeye yuko bitwica kugira ngo hagire abavuka ariko nanone bari bari kuvuka niki mukora urugero nakwiheraho yego I respect my sisters yes turasohora indirimbo uyu munsi turi kuri level imwe ariko never ubuzima bwanjye bwose aho uzanyumva hose aba bagore babiri ndabuba ko barambanjirije uranabakunda ngenda bize sibyo n'ahantu hose baranabize I owe them respect ariko abartiste b'uyu munsi bari kuvuka arumva yuko ashobora kunyereza ijwi cyane kundusha cyakurusha bamubanjije agahita avuga tumva muve mu nzira ariko buri ikintu cyose kigira escalier ntago ariko tudashaka kubyara ariko hari igihe ushaka kubyara umuntu ukabona ahubwo arashaka kukubyara ari bishize ku rundi rwe kuko ntago ariko turi ibisambo twanze kugusupportinga young generation ariko hari igihe young generation nabo umwereka inzira ukamubwira uti niba ushaka kuramya Imana fata igihe cyo gusenga guca bugufi no gutegereza ibintu by'Imana ni sacrifice ugasanga kurusha views arakurusha followers aranakurusha wenda no twatumbaje gabara kunyereza ijwi ugasanga wowe wenda uracyari mu ndirimbo uri cyari muri hoze n'igitabo cy'amashimwe ariko wenda ntabwo uragera hari na kuno flowinga muri dance ntabwo biri gucaba ariko burya DC icyo si cyo kirebwa ahubwo wakagombye kubaha abakubanjirije nubwo waba warusha hit nubwo waba warusha views ariko respect ni ikintu kigufata kikakwiciza muri destiny yawe so ntabwo ariko twanze kubyara cyangwa twahe kugira gute ahubwo bose barashaka kuba ababyeyi nyine bakatubyara twarihaka mwarihangana atonzi uko muje kuca ari negahunga yaravuze hari imbogamizi byanze bikunze mwimwanyuzemo ariko subu zitagihari nizi hari imbogamizi mwanyuzemo ubu zitagihari oya ziracyahari ni bimwe ahubwo zakajije oya ibintu byarakomeye oya byabaye bibi kurushaho kujya bikemuka oya mu buryo bwa buri artistique biragoye ariko mu buryo
mu buryo bwo kwaguka kwa dufite igihugu mu Rwanda kiduha amahirwe ariko mu buryo imikorere donc systeme dukoreramo iragoye pe sha no kuri ngiye mbonye umuhanzi asoye indirimbo ibijwigira ndamwuba havuga nti hari cyo yakoze kuko dukora muri conditions zigoye kugira ngo uzakore indirimbo isohoke ukora amashusho asohoke ntago byoroshye ntago byoroshye noneho umva my sisters respect kuba mukiri muri industry mukora ibihangano bimwe bikabura ubundi wapanga ko kizabone ku kwezi gutaje inega ngo yakwendera imikabura aratanga uza amafaranga amaze kumaze uri buka wakwendera imikabura to uri buka uretse gato uri buka gabi ndimo uzamuka umubwire gabi yankonarasha yivuge sawa uri buka maze kubyara neza nkifite ibikomere ahantu wajye gumperekeza tuzamuka hejuru nkakora za ndirimbo imwe yonyine ne yasohotse narangije album yose natahiye ka kandi kamwe album yose kandi nari umubyeyi cyo gihamize nawe yaramperekeza album yarishyuwe buke yishyurwa gusa se yishyuwe double njya album yanjye ya mbere yarangara no tuyishaka ukishyura nayo kwishaka uzigura n'umuntu wakuririye amafaranga ariko rawo ibintu bigomba guhinduka turashimira leta duhaye runo rwego tukaba turi mu nzego z'ubuyobozi tugiye kubishyira hanze abantu babihemu ntabwo byakomeza gutyo oya no turabona amazina akomeye ariko yahemutse ntabwo ibintu twakomeza kubiceceka rero warning mwihane ubu ni respect kabisa dukwiye gushyiraho internal rules yego ibintu birakabije abahanzi barasafaringa umuntu arakubita coming soon ugasanga indirimbo arayibuze gambi hari indirimbo wakoze urayibura Coming soon. Yeah, byagenze gute. Yaje mu kwa mbere Gabi. Yego. Kuki ndirimba itarasoma? Kuki itaraza? Bo iyo ngiyo wenda sinarenganya bayikoze. Bo nuko akirimo akabazo ka kalite ariko byanze bikunze yo iraboneka. Aho vraiment mvugishije ukuri. Nta makosa ari kuba Gabi coming soon mara. Ngire ku nkonde inkoni bavuga. Ni yanje ni inkuru yanje. Inkuru yanje ndayemeye. Ariko ibyo bavuga nibyo. Yego. Nibyo rwose twese byatwaye nk'ubu ngubu. Uretse iyo ngiye coming soon. Hari indirimbo nyinshi zabaga muri tujye ariko ubu ngubu sinapfa kuzibona. Yego. Ziri supposed kuba kuri album yanjye. Zaravuze burundu. Tukabiragoye pe biragoye burago zibona. Ubungu biraguye mu kurenda irimo ku producer wa gospel cyangwa nabasekera nkiza ko bya muri sekera abantu babizera mana bitaba mu buryo buri professional ntabwo ubundi ibyo byagakwiye kuvuga ngo njya ku muntu kubera twebwe turewe umuntu ushoboye kandi ushobotse yego ya impamvu tubivuze turanza tushime nge nkunda gushimira abantu b'inyangamugayo ntabwo twavuga ngo abantu bose hari akora neza ariko bakora nabi nibo benshi cha muri benshi pe ni hane ubu ngubu iyi myaka itanu tugiye kwinjiramo niyo gukorera muri excellence excellence akabaho habakaba imikoranire ngiye abantu banshima ngo mfite album 9 ngo rinafite 5 ngo gabafite gabi imwe gabi we ntagaze kurwana nkanjye ubundi ubu nagakwiye kuba mfite nka album 50 zarangije ritme nkoreramo nari naka afite 15 ariko kubera icyo hari n'abana babivuyemo yego Harabana bakobwa tuvugira hano kuba mutubona twicaye hano nka the sisters Imana yaduhaye family kugira ngo duhana amaboko donc nka Gabi yamaze igenda ndamuhamagara ngo Gabi bite ari naba nuko abamereye fani ari kugasanga harabandi bana batadufite agera hari uyu munaka mwihererana niba ari ndagashaka koko umwana yaraje mu kazi ugashaka koko ko muryamana nibiki ibyo ntugomba kubihagurukira umuntu akakubahirwa icyakora abana bakobwa turasha kubabona mu muri industry muri benshi muri mushininga muri benshi ubu rero mutinyuke muvuge mwegere inzego kuko imana yaravuze ngo impano ya jamu yaravuga ngo impano yawe niza kugeza ibwami no kuvuga ngo imana muri muntu wese yarimye ku isi hari package yamuhaye rero wowe gupfukiranwa n'umuntu udafite indangagaciro ngo akwicire future akubuze gutera imbere ufite igihugu kigukigikiye ufite ababyeyi ufite umuryango ufite itorero dufite ahantu henshi hadushyigikiye umuntu umwe ntakaze ngo abangamire inzozi zawe umwemerere no ntago bikwiriye ya arakanisha kongera mu yego ikiganiro no kuganira mbitekerejeho ubu ngubu turi bake ni ikintu cyangwa ahubwo imwe na bake cyane ahubwo aba producers bacu yego bari limita how bari limita ashobora kuba ari umuntu uzi gukora injyana za slow
akagarukira wamuzana indi njyana ntayikore neza arankunda kajya hanze cyo gasanga undi ari limite donc aguma muri yo kategori y'indirimbo ugasanga ntabwo ari gushakisha ugagire kure none reka mbijyane mu rundi rwego ikintu kitwa mixing na mastering usanga rero ariho bamwe batazi mastering yego ako kabazi mixing hariho abandi azikora beat gusa ugasanga ibindi ntumubaze oya batinyuke bagire bashaka indi level banakorane bakorane niba ari ikintu umu producer azi undi atazi akimwigishe n'undi amwegere mbese bakorane urebye nuko namwe mukorana mu bibazo bihari muri gospel industry wowe ujya muri studio ugakora injyana imwe ugasanga hari ukuntu itameze neza utubika ngombwa ari kujyandi ugasanga bibaye birebire cyangwa ugasanga oya aba producers nibilimit bakorana gake niba ari ikintu utazi wege mugenzi wawe kimenye neza nicyo utazi ugire kuhaje kuvuga ngo ebereka njyana kandi niba utanabizi ubibwira umuntu unabaza ntumurira amafaranga ngo unamwime na project kandi ikindi nyine nuko mumenya ko Nyundo School yaraje so harimo abarimu beza aba producteurs beza harimo quality zose ako ka ntabwo twavuga hano tudashimiye hapopo wemeye agahagara kugira ngo Nyundo ivemo abantu beza harimo aba professeurs beza harimo aba artistes beza so producteur rero batagize amahirwe ndayo kujya muri Nyundo maybe bashobora kwegera abantu bakigira bahagiye nanone bakirema yes urabona nka ndayivuga kuko nyibamo nka kina music kina music it's the best of the best ndi professional ntago ari just gukora music na business yes byose birimo iyo ugiyeyo arakubwira ati no uraririmba ibingibi why ese nimva mutima zawe izingizi se birakwinjiriza iki birakora iki so ibyo byose rero aba producer tugize aba producer beza bameze gutyo byaba ari byiza reba nk'umu producer uri kunkora muri iyi minsi yitwa Jules hagiye yitwa sige twa Pepere Popier avuye ku Nyundo ariko as my sisters bumva indirimbo ndi gusohora kuvuga uyu mwana kandi ukabona ko ni ibintu yize so nabandi batagize amahirwe yo kwiga ko talent zadusanzaho ariko kame mutugerageza kwiga so numva nabo bagira program yo kugira icyo biga kugira ngo abantu nk'abagabi nyine bakunda perfection batavunika ese Gabi hari igihe ujya uburuha wakora indi mu Rwanda ukajya mu mahanga gushaka ugukora ibyo ushaka ubu hari indirimbo imwe nakoreye kwa Didier Touch mu Belgique yabaga mu Rwanda ariko yaba hariya kugeza ubu niyo bintu twakoranye wo hanze ariko nta akenshi iyo tuba turi hanze nta mwanya ntabwo tuba turi hamwe baraba badutumira ahantu hatandukanye rero antuka kugeza ubu niwe wenyine twakoranye hanze kubera kubura umwanya wo kuvuga ngo ndi kamembe iwacu kamembe barahari kereka niba bakoze ukumva ya ma limitation arahari nyine limitations zahari bigatuma nyine byohereza utarinze kujyana bo iyo ni experience ya kugeza ubu ni Didier wenyine twakoranye kandi twakoranye neza yakoze neza kabisa ari album uraretse urundi wabonye indirimbo imwe gusa icyo gihe cyo hindirimba imwe yitwa Peke nabwo nagize amahirwe ba sisters baza kumva twarayibyinnye ikina ari bari buri yo tuvunika turi ingazi kigejeje ari kuvuneza abanzi none se hari ryari usko twari amabuye cyane ari nko muri 2014 ni nejo bundi ariko shanda yibura nyine yose hambwe yandirimbo yindi se y'igiswahili byagenze ari gusirinzira nzayishaka ariko nyine numu producer uhari ubudufite tuzi arahari afite izina rikomeye ntabwo ndi bumuvuge kuko ntabwo twaje kuregana ariko nyine ariyumva nyine we impamvu turi kubivuga turi bakuru dufite experience turi kuvuga ama challenges muri imyaka 33 ishize kugira ngo ibyo bintu bisigare tugiye kujyamo aho ndakubwira noneho imvuneza urabona za Peke uyu munsi ugiye kureba kwa Rino usanga maze iminsi ngahe urumva hari ahantu twa prodingaga indirimbo zacu yego birabura ego abanzi bose bakunze kuva 2008 kugera muri 2015 no bamenye ko nyine twamenye ko zinjize pa bahita basiba ibaza umuhanzi harababuze amavideo burundu reba nka zaho muraza zifite miliyoni zirenga views ziriya myaka za wambere imana za Peke za ndeye rebiza ba Gabi za ba Yemeza ba Dominic Nikeza
izo ndirimbo zose zarabuze ahantu ziri urumva yego ngiye ku bwa mahirwe niko kandi tuba dufite backup ariko harundi udafite backup so guys ni kintu umuhanzi burya archive ni kintu gikomeye kugira ngo urumva warangize gakaririmbo gato kajyana kumva nyine kabitsa handi kari safe kumva nta makuru twari dufite naye twabivye ya izo zose rero ni imvune twifuza ko uyu mwaka uje abantu bihinduke bishya umuhanzi nyine kwisonga nawe atera imbere bigaragare ariko tubanze duce ibyo bintu bizitira cyane cyane umwana w'umukobwa niba mutubona twicana nka the sisters n'ukuri mudushyigikire niba mfite igitaramo ari nafite igitaramo buryo uje umenya ngo aba yarwanye pe kugira ngo kigerweho hari ibintu imana ibaradushyizemo pe ariko si imana izaza ngo ibyikorere izakoresha abantu rero muri ba bantu dukorana nabo imana ni ukuri nibagorore uje gukora video kavuga uti imana ishobora byose use niko ngiye kuyikora izaboneka why kubera iki tutaba abantu bari professionnel kwa turi mu myaka 30 tugiye kwitabira none n'amatora muri Nyakanga ariko hari abantu bashobora kuba batazi iterambere ry'u Rwanda bari mahanga n'abagiye ari abantu bakaba batazi iterambere ry'u Rwanda ku buyobozi bwa Perezida Paul Kagame usobanura gute iterambere muri ati iterambere ni ikintu cyiza d'abord indirimbo ibifite message kandi iyo message ni message igera ahantu hose i message ya kugera ku isi hose umuntu yumvise indirimbo aba captivated cyangwa se arafashwa message igenda vuba cyane rero nkuko Tonzi yabivuze turashimira rwose leta ko cyane cyane ko Tonzi ashinzwe ari umwe mu bayobozi ba Rwanda Federation yabanzi mu Rwanda yego urakoze kuduhagarara no muri sisters rero turashimira rwose leta yacu ko iri kushira mu imbaraga kuko natwe dufite umwanya wacu natwe dufite ijambo ryacu natwe hari icyo dushobora kumarira igihugu natwe hari icyo dushobora kumarira government yose ndetse na nyakubahwa president wacu kandi turaniteguye yego no gushimira turaniteguye abayobozi babyumvire uvange muri agafrance the sisters tuzabaye turiteguye nka the sisters sibyo gushimira imana we are there reka nkubwire ijwi ryacu cyangwa se amajwi yacu ijwi ni ikintu gikomeye ariko nk'ubu turi gusenga ariko hari igihe nyine reka tugaruke muri gospel music yego ntabwo dukenerwa gusa y'abantu bafunze oya ariko hari ukuntu babikonsidera bari nabo muri church yapfuye reka dushake the sisters iririmbe n'abandi wenda the sisters niko turi hano ariko n'abandi mu bihe nyine by'akababaro ariko ubuya na celebration turabishoboye oya rokenze tuzaririmba muri stade amahoro ntekereza ko stade muzayitaha ni ukuri ababishinzwe mutugereho vuba kandi wari umuyobozi mese uzihasa akazi uri mwana indirimbo zigiye habayeho kuvaria nkuko bavuze ngo art turi muri art even if turi muri gospel it's a good news ni nayo ni mu kiciro cya art ni nayo ikurura amaranga mu tumwe abantu benshi kurusha zira ngo reka duhite turi indirimbo tuzaririmba uriya munsi reka tubaririmbire indirimbo tuzaririmba uriya munsi Soko tujye kurimba rokeza hataraga. Oya reka tubumve. Reka tubumve gatoya. Abatera nkunga bazi gato cyane. Abatera nkunga mudusange none y'indirimbo tuyikore. Irangire ku mahoro hazashye. Kinihe. Kini. 1 2 3 Duhagurukire hamwe twamamaza amahoro. Ubumwe n'urukundo aba ari byo bituranga duhagurukire hamwe twamamaza urukundo dufatane urunana tuzahindure isi duhagurukire hamwe twamamaza amahoro ubumwe n'urukundo aba ari byo bituranga duhagurukire hamwe twamamaza urukundo dufatane urunana tuzahindure isi isi tuzahindure isi
muri nyakanga muri nyakanga ku mahoro ya kuri stage muri ndirimbo yaburamo ntago yabura kuko ntekere ni yisa na mitu twita yari n'amahoro n'urukundo byose umwe n'umutekano mu myaka yindije no kwishimira abari byo bituranga guhagurukira hamwe hari usobanura gute imyaka 30 iterambere y'u Rwanda muri art. Oh my god, I'm a living testimony. Kuko ndatekereza ko kano kanagomba kuvuga kugira ngo n'umuhanya mahanga byumve na kubera kuri kwa bumu y'Ifaransa ajye nakaje na mbere quand même tu peux m'échanger avec le français. OK, très bien, vas-y. So ariko ndashima imana ku bw'igihugu cyacu cy'u Rwanda twabonye ibintu byiza kandi kubera ubuyobozi bwiza uyu munsi kuba turi ababyeyi baririmba twarahereye turi abana uyu munsi tuzaye igihugu cyacu kivuye ariko kuba baraduhaye ijambo kugira ngo natwe abahanzi tubashe gutanga icyo dufite. Iyo mvuze ubuhanzi mvuga abakina filime, abashushanya, abandika art muri rusange. Yego, ntabwo nzibagirwa yuko twari dufite rero rikomeye cyane igihe twarimbaga ngo ihorere ihorere Rwanda, ihorere igihugu cyacu, warakubititse warababaye ariko ntibizongera kubaho ukundi. Twarabiririmbye, tubiririmba tubyizeye, tubiririmba tubihanura ariko urabibona ko Rwanda nkore. Babandi twariraga tunahuza abandi, uyu munsi twicaye hano turubakitse kubera ubuyobozi bwiza, kubera guhabwa ijambo, kubera yuko nta karengane kabayeho. Hari icyo twashinja se? Turashimira Perezida Nyakubahwa wa Repubulika ndetse na Leta yose kubera ko twasabye n'abarayiduha. Yes. Yego. Twasabye n'abarayiduha ibitaramo byacu, polisi bihari, ministeri bitwitayeho, ntabwo twasigaye inyuma. Uyu munsi kubona ministeri igitaramo akagiposti akakizamo akaza kuri akatwitinga. Ese biratangaje? Bitewe. Bitewe. Sibyo bitewe. Nakana. Bitewe kuko hari ahantu nyine hamwe na hamwe twaratuye kurimba bakavuga ariko si muri ribo. Ukumva ko umuntu uri muri politike entertainment bakayifata nk'aho atari ikintu gifite akamaro. Noneho n'ikindi kintu hari igihe ntabwo twareka kubivuga, uyu munsi twicaranye turi abadokteri za masters za PhD birimo, ariko hari igihe babonaga umuhanzi n'umuntu utarize bakavuga bati nk'imayibobo, ku buryo ababyeyi bamwe batinyaga gushyira abana babo ngo babare kureba bagiye gukora umuziki. Ariko uyu munsi twicaye ahangaha turakiga turakora, dufite amakampani, dufite ibintu turubakitse kubera iki? Twashize ubwoba kubera ubuyobozi bwiza. So rero navuga ngo rwose turanyuzwe, mutanyuzwe ugafite ikibazo cyafite abadayimoni ariko turanyuzwe n'abahanzi turashima. Iki ni igihe cyo gusigasira ibyo twagezeho kandi tukubaka n'ibije kubw'imbabazi z'Imana ndetse n'ubuyobozi bwiza. Tujye mu ishoramari, usobanura gute ishoramari muri art mu myaka 30? Art iri mu bintu byose. Iyi ntebe wicayeho ni art, inama yabera atarimo art, ibirango by'igihugu ni art, indirimbo y'igihugu ni art, ubwo ukuntu wasutse ni art. So ahubwo gusobanukirwa art nicyo cyaburaga. Niyo wahandi umuntu yumvaga indirimbo ya Gabi akumva ko Gabi ngo nuzandirimbire mu bukwe amubwira uti binkagene ibintu atakasa karimbo k'iminota 3 atuzaza uncishirijeho titu ntamenye ibyagiye kugira ngo ikorwe na ya performance umuntu akumva ko ku indirimbo si hari wazaje kwamwe se wa iplay inze ntari atoya ati ndagushaka. Donc ni ukuvuga ngo umuhanzi ni ikintu gikomeye. Rero navuga ngo muri imyaka 30 habayeho kubaka mu buryo bugiye butandukanye, ariko ubu ngubu biragaragara ko ubuhanzi burasobanutse. Umuntu ashaka gutungwa n'ibihangano bye, ariko mu muziki turashaka ko noneho bishyirwamo ingufu. Leta yashyizemo ingufu itwubakira ahantu hatandukanye, n'ubu dufite isezerano ryo kudukorera sale noneho yihariye y'amakonsert, ariko pour le moment dufite Camp Kigali, dufite ahantu hatandukanye, dufite inzego zidufashamo. None icyo twifuza ubu ngubu muri imyaka ije hagiye hazana ni digital world yagiye idufasha nk'abahanzi kugira ngo nayo nkuru nziza yamamare, Imana yagiye itwagura mu buryo umwe cyangwa ubundi. Ariko no turifuza ko uruganda rw'umuziki ibihangano by'umuhanzi baproteje, umuhanzi akagira ka gaciro ko umuhanzi kuri ubu arakipapa kanimama. Reka nkavuge gutya. Donc urasanga umuhanzi niba ugiye gukora indirimbo ntago management ziraba nyinshi team. Umuhanzi ushobora gusanga ubu ngubu ari njye uri kwitwara ndimo ndandana, ariko ari nafite management
nawe ufite management nyine turazifite ariko zo management turi kuvugira abandi no kwiyaranja eh naranja aga ari professional n'uwo ushaka kuba professional arabalansa kugira ngo kuko niba uri nsohoye album nkiye deja abayipirata bakaba ari bo bunguka ari bo benshi urumva navuga nti respect hano ugasanga umuntu aravuga ngo si by'Imana se ngo wampaye gatikese to kukumva umunyarwanda none uwo muntu yamara kubikubwira ko naciye nka cyaho tameloni shagahita kigura nk'ibihumbi nka bingahe kandi ari bugende yumva indirimbo ya momodoka dukabona ni ka gaciro gakiye ko abona haciyeho umwenda ati umvaho nangahe urabibona uvuga ngo na gaciro gakiye abadaha icyo kintu ntaga amafaranga ariyo yabuze ahubwo kumva icyo kintu gaciro kacyo so rero ubuhanzi turashaka ko bujya mu mitwe y'abantu bakumva yuko umuhanzi ntagarisa gihoro Gabi yasohoye indirimbo ari niyo yakoze yasohoye indirimbo ni nkuko n'undi muntu yasohoye Mark igihangano cye it's a brand bano bahanzi bari mu bihugu byo hanze za Nigeria naho handi bazamutse mu gihe gito niko yakwihangano byabo birabinjiriza Tanzania na uyu munsi ari wabonye Tanzania ntibashaka kugukina bakina bogus nibo barakubwira ati iki ni igihugu cyacu none kimbabaza nuko bo baraza twebwe hano tugashyuha wagira hari akubwira ati rero ntago tuvuze ngo Rwanda n'urugendwa yes Rwanda n'urugendwa nica ariko umunyarwanda akomeze nawe agira ku gaciro sibyo igihangano cye kibe protege uyu munsi urajye gukora concert ugasanga abatera nkunga nabyo biracyari kibazo ntibabyumva umuziki babumva kandi se nta muziki umuziki ko abantu ba deprima ya uwo muhanzi rero noneho habaho ama campaign menshi mumve ko muhanzi ari umuntu usobanutse kandi wingira kamaro nawe ibyo akora bibashe kumwinjiriza iyi ndirimbo imwe umu Nigeria iyi ndirimbo imwe cyangwa se umunyamahanga umunyamerika nta ejo naje umwana hano muri Giant agakubita ka stage abina gutya uyu munsi ntari muri Grammy iyi ndirimbo imwe ku munyamahanga imuhindurira ubuzima twakoze hit imwe byirishate nyeshane sheshatu zirimo 8-9-10 ariko ugasanga umuntu ara narangiza kariyeri abantu yapfuga asanga abantu barakontribuwa isanduku ari umuntu ufite izina rinini ibyo ntitubitekerezeho nk'inzego duprotege ibihangano by'abahanzi pe umuhanzi niba arangije gukora konseri yeguye kugenda ngo usange amadeni agiye kumwica kandi dufite ibintu byose abahanzi rero natwe nicyo kintu twifuza cyane Gabi indirimbo arankunda ujya kwikora uri mu bihe bihe ukwibutsa iki rero ubundi ukuntu nandika ya nkunda kwandika nafashe umwanya wo kumedita cyangwa gutekereza cyangwa se igihe mu gihe runaka nahita nandika yego icyo gihe nari ndimo gutekereza ku rukundo rw'Imana n'uburyo Imana itwihanganira meditation ndimo ndatekereza bangana Imana iradukunda pe noneho mitangiye deep mitangiye kure cyane yego sanga hari umuntu ashobora kuba ari mu ndwara arwaye indwara ikomeye cyane akumva ko noneho Imana yamuretse akumva ko noneho kubera ko Imana ivuga ko ari urukundo kubera ko ari mu ndwara no kuba ko Imana yaretse kumukunda kandi si ko Imana imeze uko bimeze kose waba uri mu ndwara waba uri mu kibazo cyo cyose uko bimeze kose Imana iragukunda nibutse urukundo noneho natwe rimwe na rimwe tubabaza Imana ni kenshi urumva nk'ubwo urwo ufite indwara ikomeye ashobora guhita yumva ko Imana itagihara agatanga no kwituka Imana se Imana ni kisi Imana yambwira iki ugasanga no muri ako kanya Imana iracyagukunda iracyakwereka urukundo rwayo hari n'undi ashobora kuba yaracitse intege yanyuze mu bihe bikomeye wenda yakoreraga Imana noneho akagira ikibazo cyo kubabaza Imana mu myitwarire ye yababaza Imana agahita yumva ko Imana ntikigu ubwo nababaje Imana ntikigu ndareka Imana ni urukundo niko bimeze narabitekerejeho sanga ngomba kubiririmba ngomba kubyandika ndabyandika ndavuga nti ndabiririmba ni uko bimeze kose Imana yagukunda kuko nasanze Imana ari urukundo waba uyanga waba uyituka Imana iracyagukunda Imana iragukunda kandi igufite umugambi igutegeye amaboko ati ngwino umwana wanjye witeho mu gihe neza nasanze ari ibintu byinshi bishobora gutuma umuntu yibaza ku rukundo rw'Imana ariko nasanze Imana idashobora guhinduka bibiri natubwira ko Imana ntigihinduka ibitegereje gusa ko wowe uzi ukayegera ukayisanga Imana ntishobora naho wanyura mu kintu gikomeye
nkuko Yosefu yanyuze mu bibi bikomere kuko bimeze kose ikimana yavuze yaragikoze yego no muri ibyo bihe Yosefu yashaka kuvuga ati ah twimana ndabivunda cyangwa Yobu Yobu nawe yanyuze mu bibi bikomere ko yakomeje gutekereza ko ati Imana iracyafite umugambi Imana iracyankunda niki yo niki Yobu yakoze yanambye kumana aguma kumana hanyuma mu gihe gito cyane Imana iza kumugirira neza Imana iza noneho kumunyuza mu bihe byiza ibihe bibi dushaka kunyuramo ishaka kuba ari uko bimeze kose iba ari igihe gito Imana ishaka wenda hari ikimana ishaka kukwigisha cyangwa hari ikimana ishaka experience Imana ishaka kunyuzamo kugira ngo in the future nuva muri icyo kibazo uzagenda ubwira abantu ati iki Imana iragishoboye Imana ishoboye kunyuza indwara Imana ishoboye kunkura Hallelujah. Amen. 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 Preach. Amen. Urukundo rw'Imana. Rurahari ruhoraho. Ukomeze kose waba warabaje Imana ukumva ko gashaka kongera kuririmba Imana. Garuka murimo w'Imana Imana iracyagukunda kandi iragutegeka. Ngo yongo naradekonye wancyaje wabaje Imana byakora. Nukuri. Nubwo wabaje Imana wowe ukumva ko Imana cyo kubangira ko wari. Amen. Yongere kwakire. Amen, amen. Anyibundi na tereharirya zire. Tereharirya y'umurambararo. Tereharirya y'umurambararo. Bahise nyibutse akantu ngomba gusangiza abanyarwanda bose bazaza kureba respect. Yego. Kuri 31. Ari kumwe n'umugore nkunda cyane. Aravuze nkumva ni we. Ari naragukunda cyane. Ndamukunda cyane. I love you so much. Noneho yikoreye umusarabureme. Thank you so much. It's not easy. People, you have to understand this. Yes. Ntabwo byari bimunaniye ko yakwicara akavuga ati ngiye kubikora nkatonze kuko afite indirimbo nyinshi afite creativity nyinshi afite byinshi cyane ariko aravuga ati reka nshyiremo aba sisters hanyuma si aba sisters gusa ahubwo nza agaciro k'umugore muri uyu murimo. So thank you so much for thinking about us. Like njye ntabwo mbifata for granted. Noneho ugashyiramo legend Viviane Kabaganza. So Imana iguha umugisha kubitekereza. Hari abantu benshi mutari mumaze iminsi mubona Viviane Kabaganza. Kandi Viviane Kabaganza yubatse ubwabo. Yubatse ibi bintu. Nubwo byagenda gute ntabwo dushobora kwibagirwa Viviane Kabaganza yubatse imitima kuririmba. Ndabyibuka nkiga kubona umuntu utwite nabonye Kabaganza muri video atwite indigeza hangaha ari kuri piscine yambaye umushana hari muwe mwaka nk'abantu ntabyo nzi ariko nari 98 cyo muri robots noneho reba Kabaganza ushobora kuba mutamureklama ngo abe ari hehe tonza kamwe akamubwira ati with the respect I owe you ndakwishyurira indege nk'icyubahiro nkuraza heza uze wongere utange umugisha wa muntu ushobora kuba wumvishije aya makuru makeya urabura ikimeze muri respect concert ngwino basi urebe n'imirimo y'Imana urebe umugore yongeye kubakika umugore wubatse undi rwose thank you Tonzi abantu mwese muzaza kudushyigikira this is more than music it's a experience birarenze ni inspirational ni yanavuga comeback so muze muri benshi buy your ticket ugurire n'umuntu ushobora kuba uri mu mahanga yego ushobora kuvuga uti nanjye nibutse umugore naribagiwe reka mugurire kamuherinye yo ku 31 muherinye nziza mugurire tike aze ajye muri kiriya gitaramo cyane cyane yuko it's not only singing na hano twaririmbye ariko Imana turi kwisaba ngo duhe imbaraga idukoreremo imitima ya benshi izahembuke so rero niyo purpose y'igitaramo kurusha n'ibindi byose nago ari ukuronshinga albumu zahora ziba launched ariko it's about kumva yuko icyo kintu murabizi umuvinyu ukuze nyine umuvinyu urabizi uraryoha so muze tutirire tuvuga ibintu byinshi birebire muze njye Liliane Kabaganza I can't wait even if I'm super excited nyine kuzareba albumu ya 9 natwe tuzaba twicaye dufite amatsiko ntugire ngo twereka twose arya wowe n'izingahe njye n'umunani ubwo wakushimwe nawe uri gutegura iya 9 y'igifaransa ariko nawe uri kubivuga hakiri kare ariko ndashyuha Tonzi kuki watumiye Liliane Kabaganza reka nkubwire ni igihe cy'Imana
imana nyine you respect navuga ngo ni imana ngiye kudutegurira nuko nyine wabizi ko bisi twarwa n'umushoferi umwe ngiye nyine gikorwa ugihetse ariko ni cyacu twese sisters ni success yari ne ni ya Gabine ya Fanini ya ne no gutumira nabandi benshi ariko siko concert none rigomba kuba ifite umuteguro ariko reka kugira aba bagore batanu batandatu muzabona hari cyo bavuze muri gospel muri imyaka 30 pe Kabaganza Gabi Njewe Aline Fani yewe ndo muhamya urumva yes abo badamu bashitse intege turacyari kumwe nka the sisters ni ibintu nshimira imana rero ngashimira Alpha Entertainment ntago nge nari kubishobora ntafite andi maboko afashe muziko na event hano agoye kuba mwibona twicaye hano tumuguye neza nuko hari hari ababiri inyuma kugira ngo turirimbe tutahagira rero nta none twanashyizemo na musaza wacu of course abagabo mama turi inyuma harimo DJ Spin yego twifuza ko murabizi ko turamufite muri gospel mu DJ udija imiziki ya gospel azaba ari kugira ngo aba mama tubyine tuburudike tubyine turyohewe hazaba arimo red carpet nta foto ntacyo Nakanje kudodesha tuzaca kuri red carpet tuzamuka muri respect cy'ubucyubahiro cy'Imana hazaho hari nabandi bakozi b'Imana benshi batandukanye dushimira abashumba dushimira imiryango yacu dushimira abahanzi dushimira abantu mwese mugira uruhare mu kudushyigikira kugira ngo uyu munsi tube duhagaze ntabwo twabyirengagiza abaproducer dukora no munsi ku munsi umuntu wese uri muri buri domaine abanyamakuru mana yange twabashimira gutese reka n'igihugu cyacu mwese turabashimira cyane ari mu misiyo twakonye mu Faransa tumenya ko bari bagiye mu masomo byari meze bite ko nta kintu watubwiye uri muri bikaha ubuse numfatira hano ko nambaye imyenda y'abahanzi wazeretse tukavugana nyine nambaye imyenda ubu turakubonye tangariza igihe mu Faransa twakubonye yo nari muri formation nakoraga y'ubuganga ku ndwara zitandukanye arimo obesité diabète n'imyanutrition so naratsinze nagize cyiza cyane ubwo nzagaruka nyine mfite certificate waje ko mvuga nta diplome mfite nta kintu kimwe wamaze kingana gite kwamenye ko yagiye no mu bihugu byinshi namaze amezi abiri amezi presque amezi atatu ni mu Faransa gusa cyabagiye na Burayi bwose aha mbonera ko kuvuza iby'Burayi turi hano nka the sisters nk'abantu babiri ubwami bw'Imana Israel mbonye afite igitaramo mu Bubiligi kwezi kwa gatandatu rwose abantu bose bari muri Europe muzamwitabire muhabe n'ubwami bw'Imana urabizi agomba kwamamaza inkuru nziza turi hano nyine nk'ijwi rirangurura ya nashado nk'umwe bagiye abafite ibitaramo mu Burayi reka mpita mfata indege ngaruke so muzitabire igitaramo gisaba ari cyiza cya Israel mbonye noneho ku cyumweru yego iki cyumweru Jado Sinza afite igitaramo hehe kuri Camp Kigali yego yatumiye umuhanzi wo muri Tanzania Zoravo muzitabirira ya mwana mushyigikire ni ukuri kugura gatiki ka 5-10-25 miliyoni ntabwo ari ibintu bihambaye hanyuma hari challenge yabaye muri iyi minsi ngo Krizo ngo yiganye mbonye Krizo ni nziza Imana ni nziza azabikora kandi azabigeraho ariko bigiremo uruhara aho kugira ngo umuce intege ahubwo mwohereze ka momo ahubwo noneho arina izamubere ariko ku cyantu bavuga ngo kukisa yiganye kandi nawe abantu bavuga ko Imana ishoboye byose kuki abantu bumva ko Imana idashobora byose kandi nta n'umuntu wemerewe ibyiza undakaba atumenera ibyo byose reka tubirenze umupaka dushyigikira uriya mwana wafashe initiative nziza abatera nkunga ni mu mwitabire abakristo nuko turi 90% tugura amatike dushyigikirane Krizo nawe bizagende neza azaba ari muri Bekare na sibyo kuri uyu mwaka uzatubwira kandi nabandi mukomeze mutegure ya gospel up haleluya Jesus respect ugifite mikoro indirimbo ndanyuzwe kubutse iki bayikoze uri mu bihe bibi ariko iki kiganiro ni ama episode ni seri niyo mpamvu bazanye amakamera menshi ndanyuzwe njye nayiririmbye nta gatiki mfite kiki kuko nari mfite nta mafaranga nari mfite nyine nari nkeneye uri umukrizeri nari umukrizeri wa wundi none icyo gihe nari mfite imodoka nyine nziza Lexus kandi yaranywaga pe hanyuma rero icyo gihe za kubura esanse none nyiparika kuri sitasiyo ya Kimironko none ndavuga rero kugira ngo ngere aho ngomba kugerereka mikore nkaho ndi muri siporo ni ga strategy yo kumanuka gahoro gahoro ngira kibagabaga biki ariko abantu babona kuri kamera bumvuzo mabara banyuzemo nyine nta kuri Imana itazabona nta kuri Imana imboneza baha yego
hanyuma nyine ibyo byose biba biri mu mvugo uva kibagaba gujya mvamba kimironko ngira kibagabaga aho studio ninje nsanga rwose hari n'abastari benshi ndagibuka Clemarande zibite se mwana ndabwa ndanyuzwe rena ukuntu bambwi yego ahita arambira ati ati atubwo wahembwa tugabonye cash ambwira ahubwo niba utazi n'ikindi uranampa n'amafaranga urantwara ngize ku modoka ngurire essence ngurire hari ibintu byabagaje by'ibicapati n'ibiki ati re ni ukuri nzi uko amarira yashize siko n'ibibazo birajya ku mutima wanjye biranyuzwa ariko muri urwo rugendo rwo kuva kuri station ngera kuri studio nararebye mugiye na complainingaga mbona ibyo mfite nyine naruhare nabigizemo nsanga ahubwo ngiye mfite ideni nyuma so nshima imana rero kwemeye ko nkora n'urwo rugendo kugira ngo mbashe gutekereza ndatekereza mpageze ati mbiki matangira kwandika kuva kimironko nkujya kibagabaga navaga kimironko kuri station nzi ko station iri imbere ya nivuge bataranyishye yaya wivuge bazatwegeye cyabakwegeye maze narahenda uruva urwo rugendo bukiye n'amaguru nahuraga n'abantu imana itumuhura hari ikigeragezo ugera b'imana ikavuga iti bakirebesha hari insavani muri siporo ariko ntago yari siporo kuko ntago ntabwo nakundaga siporo yego ariko nyine urwo rugendo rumviramo gutekereza ku mirimo y'imana hanyuma nyine ndanyuzwe irasohoka isohotse yebaba we dore ngo irafungura yarabomoye yabomoye ikirere uyu ku munsi uyu ku itariki icyo nzi cyo nuko ari kuwa kane kubera ko yari kuwa kane noneho indirimbo nananze no kuyiririmba buriya niba utarubizi reka nkavuge yego ntambwira se ubu ngubu kuki Clement ari kunsuzugura andirimbisha ibintu bigenda gutya kuko nari mvuye muri za warampishe n'ibiki byose icyo wavuze n'ibiki nkumva hari igihe umuntu ahura n'ibigeragezo mu buzima bwe akumva arashaka ibintu bidunda umvaga nshaka ibintu bidundikaza igisa ibintu bipadapada ariko ndavuga kuki ashobora kundirimbisha ibintu nk'ibi arangije arambwira ati yaheza kuri telefone mu rugendo wumve iyo ndirimbo numara kuyumva bizazuririmba mu gitondo iyo mbyutse akenshi nkunda gushyiramo indirimbo ndapfukama indirimbo mara nk'amasaha abiri ninjye wamusiresha ndashaka kugaruka muri studio so igihe naririmbye rero narimbishije umutima so maze kuririmbisha umutima kuko ni ibintu natekerejeho indirimbo ntabwo yabaye ikibaye indirimbo ahubwo ndashima imana ko ari brand yarambrandinze ubuzima bwanjye bwose tonzi ari navuga tushaka gushimira Clement cyane Clement Kina Music hari indirimbo twakoze ya capella tuzaririmba muri indirimbo ni Clement ntako atatugize aratura Clement ubu noneho sinzi niba wagerageza hari abaproducer bananiranye ariko hari n'abahanzi Clement indirimbo twaragiye hari muri 2008 uko ari kera yego Clement aravuye kwiga akaturiramo potential ati muva muze dukora muri studio mu Nyakabanda turatangira sorry hanyuma dutangira kuririmba chorus ati wari gutya gutya indirimbo rero arayirangiza ariko ntituzi ngo byagirangiye gute yaratuze yaraturebye yavuga ati nuko murakoze 2008 ariko turamushimira ko uyu mwaka tuzayikora Clement ukuri tugusabye imbabazi z'abanyarwanda bose tugirira icyizere noneho ya tuyikore ari tukiri kuganira kuri iyo ndirimbo ndanyuzwe yaguhindura ubuzima hari ubwo wongeye guhura n'izo challenges wanyuzemo ujya ubura essence byose birangira burundu yego mana yanjye iryo joro nyine aho ngaho nyine niho byose byahise bikimuka antuka ndashima imana ariko yarafunguye n'indirimbo bwa mbere byari bimbayeho wenda ariko mbivuge gutyo kubona ushobora kuririmba umuntu agafata amafaranga iyo message na n'ubu munsi ndacyayifite umuntu anyoherereza miliyoni ebyiri ryari yari muri 2000 business yari ndabyibuka na East Lounge nshinze kuri anniversaire yanjye ariko nanjye mbwira imana ngo ndabanza nyiririmbire abana banjye batanya kurira ndanibo ba mbere nayiririmbiye hanyuma maze kuririmba nta nubwo burana nakoze video wumve n'ukuntu kizi yari kabije nari brand ambassador wa umwe hotel hanyuma bampaga ahantu nkorera Bob nyine nari maze nanjye kumuha hit nabwira nti ngwino ukore video lyrics nicara ku gitanda aho ngaho bafata amashusho ariko ndabyibuka ariko anniversaire yanjye nyuma ya anniversaire ya kwa Phil vraiment yari ya kwa Waramba yari ya kwa Phil reka nshimire Manu ni ukuri Manu bounce buriya nawe ari bayinkoreye ku buntu re gato
rega na makeup nayo nayishyizeho none ndashimira mukuru wange yitwa Tina yari yanzaniye uduhere n'inyine mbasha gukubitamo harya ndo twujya nyamakanzu nyemera mbo nini fazaza fata irakanzu niyo kwafata fataki nawe fataki yatwambitse muri atwambitse fata imana igu mugisha nta nubwo nishyuye ibintu byose byari free kubera icyo gihe nari ndi mu gucamba fakesha ariko uwo muyaga wajyanye nyine n'ibyo bihe kimwe n'uvuga kuri miliyoni 2 wakiriye iyo miliyoni 2 nyimaze kuzakina zakiriye muri yo December ntabwo ariyo yonyine byamfungiye zo kugushimira kwera indirimbo umuntu yagezeho umwe gutse rwose yarayoheje ramwe ati ndafashe my sister thank you niko imana ikora sha imana irabikora ntangira noneho kugenda bizamuka ibona ibihembo bigiye bitandukanye ariko icyo nshimira imana the most nuko ubuzima bwanjye nicaya nkunda abana kurusha ikintu cyose ku isi yabona meze neza n'ishuti y'abana ariko ikintu nakunze nuko n'umwana utazi ururimi rw'ikinyarwanda arayizi noneho nkabona abantu banyeza nk'abana b'abashinwa ibazo umushinwa ari kurimba ndanyuze ndadufite utwo tufite so byanyeretse yuko imana iguhemba mu buryo bumwe n'ubundi kandi igahaza kwifuza ku mutima wawe nta kindi utira kubona umwana ukivuka avuka anyuzwe akatura ibyiza kuko aba influencers dufite ibintu byinshi dutangaje n'abandi babyumvireho ariko se utanga iki ku buryo nyine aho kugira ngo umwana aho kugira ngo gataririmbe kiradodo akarimba ndanyuzwe so numva yuko imana yangiriye neza kandi izakomeza imbe hafi ndanyuzwe pe tonzi tujye kuri humura wayikoze uri mu bihe bihe n'iki kintu kwibutsa bari amafaranga ashaka muri 1 dollar campaign ndarabubakinga kandi yarashimye ako mu backing muri playback oya atari live playback tuvuga kabendera sari hari ari kuyanima mu modo 1 dollar campaign ngo shaka amo imana hundi kunikora buri mu buzima gucika intege satana ashaka kugira ngo twibe mu buzima wicika intege kuko imana iyo ari yaguhamagaye byanze bikunze breakthrough umenya hinyuze umuntu wagiye ngo yirarire ngo nzikuririmba ngo nzigupanga wowe komeza unyanyagize jambo ryo ravuga ngo nyanyagize yakunyanyagiza n'ukwacu biri muri principe z'abantu b'Imana kudacika intege kwemerera Imana ikatuyobora hari n'indirimbo noneho ya ndirimbo utanatekereza kuko Imana ibishaka kugira ngo ikwereke ko ari iyo yaguhamagaye humura rero humura yaje umva nari ndi mu buzima butoroshye hari muri 2007 ndabyibuka hari ukuntu uba ufite abantu wumva mu buzima ari bo wishingikirijeho ushaka gukosha ugahita ubona nyine ibintu byose birafunze ari mu buzima ari ikibyanze twinjire muri story neza ubwo n'abantu wari wishingikirijeho bagukoshanye yes hari ukuntu umwana w'umukobwa uba wumva ufite umuryango ufite itorero ufite ishuri dokumva uri safe uri muri comfort zone noneho nyuma byanjye byose ukabona donc bikuvuyeho uri muri situation ubona uri wenyine kandi abantu bagukunda ariko ukabona ufite crise sinzi ibyo bintu bya koko kuba mu butayu ariko uri muri etage ukaba mu butayu kandi uri mu mujyi wa Kigali kandi abantu batabikubonaho nsonza ariko ndi kirangirire mba mu bitaramo mu bitarane kuririmba bose bakambesinga aho nkabura no mu mijyihumbi donc nkumva ndi mu butayu pe kandi imana iza kunshira inzira muri bwa butayu imana impa revelation yo gukora igitaramo muri 2007 muri mirikore ndabyibuka muri ya ma preparation abantu bose nene nishigikirijeho barankushona kwa kuno umuntu akubwira ngo nzaba ndi kumwe nayo byose noneho mundeba ukuntu namaze kwiyangaja mu muhamagaro ni mu kibyo byose ariko siduka noneho nta nijana kandi namaze kuransa poster donc navuga nti mana ariko imana yagiraga ngo inyigishe kuko imana se yanyima ibyiza ngo bihende ariko bishaka kugira ngo inyereke ko ariyo ntazavuga ngo nzajya mporanirwa mvuga ngo nuyu irafunga ubwo ndavuga ngo icara hamwe nkwigishe muri kwa kundi yakinguye imiryango umuntu ntazi araza ati imana yambwiye uri gutegura ibintu bibi akira amafaranga undi akaza ati bababa kuki uti kuki imana imaze kubona ko byose yafunze none irakingura konseri iraba ndiga ndoke ntangira kubona akagezi ibintu byose byari ibi bitanyoroheye rero ni indirimbo fete y'insinzi ibwira wa muntu ubona ko ibintu bifunze ko hahandi ubona hari umwijima dore witi imana iraje ibigenze neza rero ni indirimbo ririmba naririmbaga nk'insinzi mbwira muntu ngo humura kandi wibwiye kuko nari maze kubona ko imana bishoboka ni indirimbo mbwira umuntu ngo humura wowe guma mu mana tu humura Yesu arabizi ibyo uri gucamo humura arakuzi humura byose arabizi Yesu wawe aha rero mvuga Yesu wawe bwite
ntabwo ari Yesu wabandi ya mana yawe bwite imana itari yo mu kigare niyo nabonye so rero ni ndirimbo nanditse gutyo kandi nyiririmba ndabyuka ko yari muri concert yari kuri album ya mbere yari maze no kubura nibiki ni concert album ya mbere warayuze narayibuze nayitangiye gabara cyaguseka ubwo nabyo biri mu gikomere kuko nagombaga gukora igitaramo cyo kumurika album yanjye muri 2007 wabuze album ya mbere nayitangiye muri 2003 kuyikora yes imyaka 4 irabura no muri ibyo bikomere byose so none rero iyi ndirimbo imana yagiraga ngo aba ariyo ndirimbo nzandika doka izampumekeramo itangire kariyeri yanjye wenda indi yiza gucamo yari kuba ari njyewe just nka kariyeri ariko ubu muri imana yashatse kugira ngo impe identite mu muhamagaro ngende ndisire ndashimana kwa mpaye brand nziza we tonze humura none se album yabuze kubereke producer yarazaga tugakora bikagira gute nange tugakora ati ugiye kuba ya perfection yo Gabi wanje Gabi reka nkubwire nari umu perfectioniste ariko imana yarancanje inzinyereka yuko yabishatse sa numuntu umeze gute se kuko nari wa muntu ugendera ku muntu nkunda ibintu byiza biteguye neza ariko imana umva nushaka kuvuza amadebe niba ari wowe uhari ndakora nta kintu kizantangira kuko nzi ko imana yabishatse nese humura nari recordingiye mu ruhengeri kuri studio mu ruhengeri nafashe ibikapu ndazinga top 5 sayo ndatega umu producer nawe impasanze yarakomeye icyo gihe namuhaye amafaranga arandushya ngerambira Patrick uraho neza urabyibuka musanze ndamwe ari Patrick ndumva ndushye aba bantu bita abanyabwenge ariko bafite imico ntazi yariyo ndashaka ngiye mu producer ushaka unzanire ndi arambwira ati mu munsi umwe ajya muri Congo anzanire mu producer ari bugambira kinjira mu Rwanda twa junior araza junior ni wakoze humura tumeze ngumuza mu Swahili na France njo junior amefanya humura mu Congo mana ni mu Congo mana toka Congo njo amefanya zile nyimbo zote Ati nari kufanya vizuri. Sana. Ubu muri hitinga wa muntu nagize ikigirwa mana atari wiyikoze. Yego. Aho ro byahise binkora breakthrough kuvanga uyu muntu ni kamara, uyu muntu ngatangiriye gutya shago, saho rwose yuje, ugashaka kumfungira ibyanjye, umva mfite igifunguzo hari amita nigira handi. Wakonzi ko Imana yatangiye umurimo mwiza muri twari yusohoza. Gabi tugana ku musozo w'ikiganiro mu gitaramo cyo kumurika album ya cyende yatonzi ni cy'abantu bitega kuri Gabi Kamanzi. iramanuka kabagirira neza wowe ucitse intege wowe wumva ubuzima rwose wowe wumva nta kigenda wowe utazi n'iby'Imana utazi n'ibya Yesu wowe wacitse intege ugasubira inyuma wari warukije ukabivamo kumva ntacyo bikumariye ngwino muri iyo konseri hari ik'Imana hari mesaje Imana igufitiye hari ik'Imana izakora mu buzima bwawe hamwe na Tozi the sisters ndetse na Liliane Kabaganza nzi ko Imana izagukoresha kuko n'ubundi Imana ikoresha Imana yaraduhamagaye kugira ngo tubafashe yaduhaye impano kugira ngo tuyikoreshe maze ubwoko bw'Imana buhabwe umugisha ngwino uzahabwa umugisha uko bimeze kose ntabwo uzataha uko uzavuze muri tose Tonzi ni iki abantu bazitega hirya ya album Respect icyo abantu bakwiye kwitega hirya ya album ya Respect ni ukongera kubona Imana mu bundi bwiza kuko icyo nifuza ni uko itaba igitaramo cyo kubyina gusa ahubwo ni uko Imana yakorera muri Respect ikongera igahembura ikongera igatanga ihumure ikongera igakiza ikongera igatumbagiza abana bayo bakaguma mu bwiza bwayo ya ubuzima twumva ubuhamya na nyuma yaho yuko ba nyine hari ik'Imana yakoze biciye muri Respect album launch rero turabararika wenda harabakomeje kutubona bakavuga ati aho hantu mwatsinze kuvuga ni he amatike rwose ni Nyarutarama kuri Crown Conference Hall ni hano hafi ya Tennis Club manutse kuri RGB hafi cyane aho ngaho ngaho ku itariki 31 z'uku kwezi hasigaye ibyumweru bibiri hafi aho yego guhera saa 10 n'igice imiryango izaba ifungwa ariko tuzatangira gusha kuri red carpet
isakumi n'imwe reka nkubwire hari abantu mukunda kuvuga ngo mbitsa umwenda ngo kanakazarongora ryari ngo bariho nzawambara igiterane n'irya umva imana yacu yaguhaye ubuzima bw'enjoying sibyo uzazurira munsi ubwe ngo mana nje mu cyubahiro cyawe nje kugushimira kwa ndemye mu buryo butangaje nje kwifatanya n'ubwoko bw'Imana kugira ngo ntitwambara ruko impression nabwo twambare du celebrating a life Imana yaduhaye nkuko iyo umuntu agiye gukora ubukwe arimba n'abamwegereye muzaze tube abana b'Imana bari muri respect icyubahiro cy'Imana tukigaragaze muri twe n'inyuma du shining kuko icyubahiro cy'Imana rero na nzaba ari kumwe na Disisazi na Diane Kabaganza na DJ Spin ese n'utundi dushya kwinjira twabigize mu buryo bworoshye cyane ibihumbi 10 mu buryo bwa silver uyiguze mbere hanyuma kugiye cya konseri ibihumbi 15 hanyuma buryo bwa golden ibihumbi 25 kugiye cy'igitaramo azari ibihumbi 50 hamwe na platinum ibihumbi 50 umunsi w'igitaramo ibihumbi 100 rero ndi wowe nagura tikikare kuri www.rgticket.com kano kanya ugahita ubona tike yawe cyangwa se ukajya kuri MomoPay code urayibona baraza gushyiraho code cyangwa sukanyarukira ku mbuga nkoranyambaga zanjye konzi official ndi code se ndi code iri kureka nze nyivuge kuri iyo ya mbere ni code biroroshye cyane nkuko abantu bamenyere kugura amayinite bakanda cyakajya DM mu mbuga nkoranyambaga zawe yes akanyenyeri wa 180 182 akanyenyeri 8 kwa kundi bisanzwe kambahe code yego yes mbigezeho hanyuma ugahita ugura tike yawe Yes, momo ni code ni 68 kanigwe 603 urwego hanyuma wamara kuyigura tike yawe ushaka kuyibona kuri za kameriya zose Gisimenti Chique La Gardienne La Supermarket Gisimenti Marine Supermarket ku nkuru nziza aho hose hanyuma ugahita uyitwoherereza kuri nimero ajya kumbuga nkoranyambaga zanjye ndabona hari kuyibona vuba hari ni kuri Tonzi kuri Tonzi official Instagram ari ni gitaramo ufata gute abantu bitega iki ni gitaramo ufata nk'ibihe byiza Imana iduhaye yego Imana icyubahiro amen ariko ko dukurikiranye wenda ibi harimo bimwambura icyubahiro ko hari igihe twambura icyubahiro hari inshuti zikwambura icyubahiro hari igihe situasi kwambura ariko nuzajya ubona ahantu bakubwiye ngo respect nyarukirayo nyarukirayo ubucirane n'abanyacyubahiro noneho bagiye guha Imana icyubahiro navuga ngo ni igihe jyewe abarabizi no muri practice batangiye ibintu bya gutya ndababwira ngo respect kuko icyubahiro ni cyiza kandi noneho iyo ugifite ukagiha Imana birushaho kubabwiza kurushaho rero nabwira abantu bamaze igihe bari muri crise yo gusuzugurwa ibyo bikagusuzugura nyirinzu yaragusuzuguye abana umugabo ntago byoroshye kuba yarahawe rero respect kuyiha Imana iyo uyihaye icyubahiro iguha ubwiza no gukomera so nakubwira rero ngo uzaze it's more than a song birenze kuba indirimbo ngwino ari kureba ahantu bagukubita agafoto unaseke we sibyo agafoto ni deliverance sibyo nyine guca kuri red carpet nawe bagutegura bibari n'ubwa mbere yes networking ozi se turi mu isi mbi aho wicara umuntu akakubwira ngo mpagurukira mu ntebe ngwino ufata intebe yawe ariko wateguriye wiri imeze neza niyo mpamvu ntangiye ntabwo mbibona nk'indirimbo ahubwo ndabibona more than a song hari deliverance hari rinye nyinshi zibamo ukagenda bakubwira ngo umva uhaguruka kana kayisha ngwino muri respect none your respect mbere yuko tuyiha Imana uzaba nzu isange no kuri protocol uze naho ugiye kubaha kandi n'Imana ikubahe n'ijuru rikubahe kuko nta yindi purpose mu by'ukuri ntabwo Tonzi yari kutubona yataza kuvuga ngo nimuze dufatanye guha Imana icyubahiro so ntabwo twaha Imana icyubahiro turayiha n'abantu Imana yari so wowe witegura kuza ngwino tugukunde tuguha icyubahiro tugushimishije ibiteguwe byose niwe wabiteguriwe noneho dufataniriza hamwe gufata cya cyubahiro tugiha Imana so nabwira buri muntu wese kwitabira ndabifata nanjye ndumva I am ready to receive ukifite mikoro niyo ndirimbo y'ubuzima bwawe kuri Tonzi yatonze shima Imana kuba kiriho n'ubuntu bwayo iminsi yose mu gihe ukiriho jya wibuka kubishima arabizi iyi ndirimbo y'ubuzima bwawe kuri ari na gahongari igicu kibuditse inzira yuzuye amahwa oya bisharira ntabwo yarishimye yiririmba ariko
ntabwo ari yishimye ndavuga mu ndirimbo ze nyinshi ubabaye no narimba gute se mpindu bezaho mfite nyinshi harimo za peke ariko iyi ndirimbo ni narine irimo music yayo n'uburyo yayiririmbye arabikunze of course ndanyuzwe ariko ubwo mbajije ni iyi ndirimbo ya Gabi Kamanzi y'ubuzima bwawe Gabi amahoro ni nawe tugiye kuzakusesha ariko tuzanaye nimba batashaka amahoro kuko biramo amahoro na amahoro se ari indirimbo kuri inyagango y'ubuzima bwawe bwose kandi ifite version y'igifaransa ni gakwiye ba nka bari ugashira eh nta ikwiye album arayize ari we faranswa Rappe bishoko kuri kinganyizwaho gato yuko ni bavuze Je suis reconnaissante de mon cœur J'ai des milliers de chansons Je n'ai rien d'autre à te dire si ce n'est de te louer Zukarimo. Mwakoze cyane abakurikiye igihe nitwa Peace Maker Ponity twaganire kuri track list zigize Respect. Hariho Respect nk'indirimbo yitiye album, hari Shobozwa yakuranye na Gerald, hari Merci, hari Warabikoze, hari Umbeshejeho, Wirata, Meonja ni Igiswahili, Kuonja ni ukumva, sibyo ra? Kuonja. Gusobanya. Ni Meonja. Hari Ndashima yakuranye n'umunyabigwi Muyango, hari Niyo gutya nuko yitwa nyine niyo gusa ni ndirimbo yitwa nicyo ya yego hari unyitaho yakuranye na Joshua hari ubwami hari ndakwizera nahisemo wageze na kora ya 15 ku itariki 31 z'ukwezi kwa gatatu ni ku cyumweru muri Crown Conference Hall hotel Nyarutarama niho album launch izabera launch di ariko ntagari album launch ahubwo ni ubuhamya no kwigisha n'amafoto n'ubuzima n'uguhabwa icyubahiro no gukonnectinga n'abastari bakuze ukunda mugura amatikiro muzaze mu gitaramo mwakoze cyane kuba mwakurikiye ikiganiro Gabi wakoze kuba wemewe watumire bw'igihe wakoze cyane to kuba bitewe kuzabuhari nge nzaza nzazana na Arine akoze kitirutse mwakoze cyane abakurikiye igihe nitwa Peace Maker Ponity biganiro naho ubutaha